Mwagize neza gukomeza gukurikira gahunda n'ibiganiro bitandukanye TV10 iri kubagezaho. Nge nitwa Ejo Ningira Nsabimana. Reka mbahe ikaze mu kiganiro cy'ubuzima. Ni ikiganiro tumaze iminsi dukora kigaruka ku mikorere ndetse n'imiterere y'amatwi, ariko by'umwihariko twibanda ku kwita ku matwi. Uyu munsi rero nkuko nari nabibabwiye, turagaruka ku ngingo turebera hamwe impamvu zitera kuduhira mu matwi ndetse n'iserere. Ese wari wumva mu matwi yawe harimo ikintu kiduhira cyangwa se urusaku ruhoraho ariko utazi impamvu yarwo? Rushobora no kuba rudahoraho cyangwa se ari n'urwagahe gato, ariko se biba byatewe n'iki? Ese ni wowe wabigizemo uruhare? Ese umuntu yabyirinda ate cyangwa se yabirwanya ate? Tugiye kubireba. Ese byaba ari uburwayi? Tugiye kubirebera hamwe muri studio. Ndi kumwe na Dr. Itesi Matamuriza, tubaye ikaze. Murakoze cyane. Ni umuganga akaba n'inzobere kandi mu ndwara zifata mu mazuru, mu kanwa ndetse no mu muhogo, by'umwihariko no mu matwi harimo harazamo birumvikana. Tubahaye ikaze rero mwisange muri iki kiganiro. Tugiye kuganira kuri iyi ngingo, turebe ese iyi sereri tujya tubona hari ihuriye n'amatwi, sereri ifata umuntu akazungera hari ihuriye n'amatwi, ese kandi kuri kuduhira twumva mu matwi yacu bihuriye hehe n'amatwi, birumvikana cyangwa se n'iki kiba cyabaye mu matwi yacu? Hanyuma Dr. dutangira n'ikiganiro cyacu. Uku kuduhira tuvuga kumeze gute? Ni iki kuduhira? Ni iki umuntu azabwiwe n'iki ko mu matwi ye koko ari kuberamo iki twita kuduhira? Murakoze cyane. Rero tuvuze ku kuduhira ari nacyo abandi bakunda kwita injereri. Ndavuga ngo wumva urusako mu matwi yawe rudafite isoko, kuvuga ngo wumva ibintu bivuga mu matwi akenshi nta wundi muntu ushobora kubyumva. Nibyo byitwa kuduhira. Bigira ubwoko bwinshi, bishobora kuvuga nk'injeri cyangwa urusaku rutandukanye. Hari n'abumva ibintu bitandukanye, ariko ibyo bintu uba wumva bidafite isoko, ibyo byitwa kuduhira. Ni ukuvuga ngo niba wenda hari nk'ikintu gikomanye, navuga nk'urusaku ruremereye cyane, kumwe ujya kumva no mu matwi habaye nk'ahaduhiriramo, ibyo biriya ntabwo ari byo twita kuduhira. Ibyo twabyita kuduhira, ariko nibyo igihe kigufiya. Kuduhira tuvuga biba uburwayi cyangwa bya bindi abantu baza kwivuza, ni ukuduhira biba byaramaze igihe kirekire bikaba birimo kubangama bidashira. N'ubundi nendaga kubikubaza niba koko kuduhira ari uburwayi. Wabivuze kuduhira ni uburwayi, ariko igihe wumva mu matwi yawe harimo urusaku rudafite aho ruturuka, rutari guturuka hanze mu yandi magambo. Hanyuma ariko se uku kuduhira kuba kwatewe n'iki? Kuduhira rero guterwa n'impamvu nyinshi zitandukanye. Ndi busabe abo kuri technique baduhe ifoto igaragaza ishusho yo kuduhira. Kuduhira nk'uko tubivuze bigira impamvu nyinshi, nk'uko tumaze igihe tubiganira. Ugutwi kugira imyanya itandukanye, ariko noneho tugiye mu mwanya w'ifoto ikurikiraho yo kuduhira. Okay, murakoze. Kuri iyi foto turimo kureba iratwereka ibice bitandukanye by'ugutwi, twibukiranya ibyo twabonye. Hariho ugutwi ko hanze, hariho ugutwi ko hagati, hariho n'ugutwi kw'imbere. Ni ukuvuga rero mu gihe ufite ikibazo mu gutwi ko hanze, hariya hagati y'umuyoboro w'ugutwi tubona hanze kugeza ku ngoma y'ugutwi, hashobora kuba harimo ugukura ugutwa, harimo izindi mpamvu izo ari zo zose zishobora gutera kuduhira. Icyo ari cyose cyashobora gutuma ugutwi kuziba gishobora gutuma umuntu aduhira. Noneho hakazamo impamvu zo mu gutwi ko hagati, haba harimo ubwandu, infection, nk'abantu bafite umuhaha, cyangwa rimwe na rimwe hari ubwo urutembabuzi ruguma mu gutwi imbere, nk'uko mwabisobanuriwe, nabyo bishobora gutera kuduhira. Iki nacyo gishobora gutera kuduhira. Ngo turimo kubona kuri iriya foto, habaho kuduhira by'uko ukumva mu gutwi umutima usa nk'aho uterera mu gutwi, kwa kundi wumva umutima utera ukumva no mu gutwi naho harimo ijwi rijyanye n'uko umutima utera. Akenshi biba biterwa n'iriya mitsi turimo kubona kuri iriya foto. Ni ukuvuga ngo iriya mitsi inyura munsi y'ugutwi neza neza, bivuga ko rimwe na rimwe iyo hariho impinduka yabaye muri iyo mitsi, yenda iyo mitsi ishobora kuba irwaye, cyangwa umuvuduko w'amaraso ushobora kuba wiyongereye, cyangwa izindi mpamvu zitandukanye, bishobora gutuma wumva mu gutwi harimo kuduhira. Ariko no kuduhira kuvuga nk'uko umutima uvuga. Ikindi nacyo gishoboka rimwe na rimwe nabyo bibaho, kwa kundi mvuga nk'uko ndimo kuvuga, hari abantu bamwe uko bavuga imikaya igenda irekurana, kwa kundi igenda irekurana ukabyumvira mu gutwi, bitera nka nyenda navuga ko imwigicuro bishobora kuba bitera nk'igicuro, kuva mu matwi harimo igicuro, ariko icyo gicuro kiba iyo umize
yuvuze iyo wayo yukumva utwo tuntu dukomeza tuvugira mu matwi ariko mu buryo bukubangamiye kini gishoboka nabwo uno mwasaya nawo hari ubwo ufite ikibazo cyangwa imikaya ifata uyu mwasaya nawo ushobora gutuma wumva mu gutwi n'ubundi haduhira ubwo tuvuze inya kuduhira biterwa n'umwanya wo hagati umwanya wo hanze no tujye mu mwanya w'imbere mu gutwi kw'imbere niho hakunda kuba ibibazo byinshi kuko kuduhira ho ushobora kuba biterwa n'uko mu gutwi nyine ugutwi kutumva iyo gutwi kutumva cyangwa kuri iyo foto ivuyeho hari hariho utuntu tw'utwoya dukora mu gutwi mo imbere iyo utwo twoya two mu gutwi imbere twangiritse utwo twoya dushobora gutuma hasohoka amajwi aturuka mu gutwi ariko adafite isoko hakazaho n'impamvu zishobora gutera isereri hakazaho no kuduhira biterwa n'uko washobora kuba warahuye n'urusaku cyangwa washobora kuba warakomeretse cyangwa ushobora kuba waranyoye imiti ikangiza utwo twoya navuze two mu matwi tugatuma mu matwi haduhira ikindi nacyo cya nyuma ni ukuduhira bituruka mu bwonko bitaturuka mu matwi kuko ijwi rigiye mu bwonko hari ahantu mu bwonko hagenewe kumva iyo hantu mu bwonko rero hagenewe kumva naho harimo ikibazo hashobora gukora amasaku wowe ukayumva ariko aturutse mu bwonko cyane cyane ku bantu bashobora kuba bafite guhungabana yenda nabyita guhungabana cyangwa yenda stress niko navuga yego hari icyo n'ubundi warugarutseho uhise ugikomozaho hari igihe nk'ubu ngubu hari urusaku cyangwa se wenda na radio iravuze cyangwa se n'ikindi kintu kiravuze urusaku rukaba rwinshi cyane ariko cyaceceka nanone ukumva hari urusaku rusigaye mu matwi yawe kunako twabishyira mu rwego rwo kuduhira yego twabishyira mu rwego rwo kuduhira ariko nabwo ari kuduhira wavuga yuko ari ikibazo kuko hariho urusaku rukabije cyangwa urusaku rw'igihe kirekire rushobora gutera kuduhira bihoraho ariko urusaku rw'igihe kigufiya kuko nabwo iyo tuvuze urusaku rw'igihe kigufi ashobora kwenda ari nk'isasu rituritse cyangwa ikintu gituritse kinini gikabije ibyo bishobora kugutera kuduhira bihoraho kuko bikomerekeje mu matwi kuko ari urusaku rw'igihe kigufi ariko rwinshi cyane yego bivuze ko nabyo byaba impamvu yo kuduhira bimwe twita uburwayi hanyuma rero kandi hari n'igihe umuntu aba arwaye nk'ibicurane cyangwa se grippe wenda kuriye kuntu uba wumva uri kwitsamura wenda uri kwipfuna ariko ukajya kumva mu matwi yawe harimo urusaku narwo navuga haraduhira biriya nabyo ni ikibazo kiriya cyo ntabwo nabyita ikibazo nubwo biba ari ikibazo ariko urumva yuko ibyo biterwa n'uko nk'uko mwabisobanuriwe hariho umuyoboro uhuza izuru n'ugutwi bivuga rero iyo ufite ibicurane uwo muyoboro ushobora kuziba bigatuma umwuka wo mu gutwi utaba nk'uko kuye kuba umeze utangana nk'uko kuye kuba umeze mu gihe rero hatamerewe neza ushobora kumva harimo kuduhira hari urusaku kubera yenda ko umwuka urimo wabaye mukeya cyangwa wenda urutemba ruzi rwaretsemo rudashobora gusohokera muri wa muyoboro twavuze ariko akenshi ibyo iyo ibicurane bihise cyangwa umuyoboro ugafunguka urongera ukaba muzima kuduhira ni uburwayi birumvikana ariko biba uburwayi kubera ko ari ibintu bihoraho cyangwa ari urusaku ruhoraho mu matwi yawe nyine utazi aho ruturuka noneho rero reka twibaze ubu burwayi buravurwa bugakira bigenda bite yego navuga ko buvurwa bugakira reka mvuge gutyo ukwiho yuko urumva gukira nabyo twavuga ko bitandukanye hariho gushobora kubana nabyo hariho no gukira bigakira burundu ku buryo biba bitagihari nk'uko twabivuze hariho impamvu zitandukanye impamvu zimwe ni impamvu zihoraho izindi mpamvu ni impamvu zishobora kuvurwa zigakira bivuga ko niba ufite kuduhira birimo guterwa n'ubukuru gutwa cyangwa na infection nyine umuhaha cyangwa izindi ndwara zafashe mu matwi zishobora kuvurwa iyo zivuwe n'uko kuduhira nabyo birashyira ariko hashobora kuba hari umuntu urimo kuduhira ku mpamvu z'uko afite ubumuga bwo kutumva yenda ntabwo nabivuze mbere ko ubumuga bwo kutumva niyo mpamvu ya mbere itera kuduhira niyo mpamvu mu mpamvu zose mu bantu bafite impamvu zibatera kuduhira umubare munini ku ijana baba bafite kutumva noneho hariho wa mubare wundi ufite kuduhira ariko badafite ubumuga bwo kutumva ariko nta n'ikindi kibazo bafite abo nibo nashyize muri ya kategori y'abantu bafite ibintu bimeze nk'aho bafite guhungabana cyangwa umutima uhagaze sinzi uko nabivuga ariko nabwo ibyo bishobora gutuma abantu bagira kuduhira
rero mbivugiye ko tugiye kureba ubuvuzi bwabyo kubivura rero byate biterwa n'ikibazo kiba cyabiteye iyo ikibazo kigaragara kiravurwa iyo rero hajemo ko ufite ubumuga bwo kutumva birumvikana ko ubumuga bwo kutumva burimo buragutera injerere ariko ubumuga bwo kutumva nago buvurwa ngo bukire bivuga rero ko ubwaturutse kutumva kukutumva bwo kuduhira ntabwo bijya bivurwa ngo bikire birumvikana yego nabo bivurwa ngo bikire ariko noneho hari habaho ubufasha butangwa kugira ngo icyo kibazo nubwo gifite ushobore kubana nacyo ariho ndimo kuza ku mpamvu ku buryo butatu hariho uburyo bwo kuganirizwa sibyo kaganirizwa icya mbere cyo hariho gusuzumwa bakabona ko nta kibazo ufite no kaganirizwa werekwa ko nta kibazo ufite sibyo none warangiza kanerekwa ni gute ushobora kubana nabyo kuko akenshi abantu baza kwivuza kuduhira bivuza kuko babakeka ko hari ikindi kibazo gikomeye gishobora kuba gushyira ubuzima bwabo mu kaga kibabangamira bagomba kwitaho sibyo rero bavuwe bakerekwa ko nta kibazo kirimo icya mbere cyo bya bindi biragabanuka icya kibazo cya kabiri nabwo iyo kuduhira ubihaye uburemere bwinshi na uhora ubyumva bigasa nkaho ariho uhora ubitega amatwi uko uhora ubitega amatwi ariko nako birushaho gusa nkaho bivuga cyane icyo gihe abantu baraganirizwa kugira ngo berekwe ni gute bashobora kubana nabyo yego icya kabiri ni urumva ushobora kurimo kuduhira mu matwi ariko hari n'abavuga ngo iyo ngiye kuryama nzimije amatara buri kintu cyacecetse ntangiye kwiyumva ariko iyo ndi ku kazi hari abantu banzungurutse moto zihita hasakuza nagomba niyumva yego ariko yabagiye kuryama akaba yiyumva icyo gihe nabwo abo ngabo bagira cyangwa kanavuga ngo bimbuza gusinzira ariko ku manywa mba ndi muzima ninjoro nabangiye kuryama sinshobore gusinzira kuko ndimo kwiyumva ibintu bimvuga mo muri ariko nabaza mugenzi wanjye akambwira ko batabyumva abo nabo bagirwa inama yo kureba ni gute yenda aho kuba hacecetse bashyiraho ikintu gituma habamo agasaku yenda gakeya abarirwo rusaku babyama bumva kuko habaho na za n'imisego igiramo indirimbo izo ndirimbo ukabyama iyo ugiye kuyuryamyeho uhita utangira gusohora urusaku wowe wumva rugatuma rwa rusaku ruturuka muri wowe utakirwumva icya gatatu dusubire kuri ba bandi bafite ubumuga bwo kutumva rero babandi bafite ubumuga bwo kutumva impamvu bumva injerere ni uko n'ubundi baba batarimo kumva urusaku rwo hanze rero bashobora guhabwa akuma k'agasimburangingo ako kuma yego apareye iyo ako kuma k'agasimburangingo iyo ukambaye ushobora kumva rero iyo wumva noneho rwa rusaku rukuzungurutse aho kumva ruguturutsemo icyo cya mbere cya kabiri n'utwo tuma habaho utwuma dufite urusaku runaka aho kuko iyo tugiye kubasuzuma tureba injereri zawe zivuga zite zivugira hehe twamara kumenya aho zivugira icyo gihe tukaguha akuma gashobora gutwikira hahandi injereri zawe uzumvira ku buryo iyo wumva ako gasaku kajohereye gaturuka muri ako gasimbura ngingo aho kumva rwa rusaku ruri muri wowe kugira ukubihira rukakubangamira hari igihe tujye tubona nk'indwara wenda twanzura kuri iyi ngingo dufata iyi sereri hari igihe tujye tubona nk'umuntu arwara indwara ikageraho navuga ikaba nk'akarande cyangwa se ikazatinda ntivurwe ngo ikire kubera ko yatinze kujya kwa muganga cyangwa kuyivuza ubu burwayi bwo kuduhira bwo ntibushobora kuba nk'ubw'igihe kirekire bugahoraho kubera ko bwaturutse ko umuntu yatinze kugana kwa muganga n'ubundi akenshi abatugana bavuga yuko bamaze igihe kirekire bafite ikibazo kandi sinavuga yuko kutabyivuza yuko navuga ngo bifite izindi ngaruka zihariye bizagenda bikomera ngo yenda bishyire ubuzima bwawe mu kaga nabwo ariko bimeze ikibazo cyo kuduhira ni uko bituma utabihirwa n'ubuzima utabyoherwa n'ubuzima kuko urimo kumva ibintu udashaka kumva aho kumva ibyo ugomba rimwe na rimwe n'izo njereri cyangwa kuduhira bishobora gutuma utanumva neza kuko urimo kumva wamvugisha sinumve kuko bya bindi niyumvamo birimo gutuma bimbuza kukumva muri make bituma quality of life ubuzima bwawe butagenda neza kuko hari ikintu muri wowe kikubangamiye nanavuga ko yenda muri sosiyete yacu kuko dukunda kubana na bagenzi bacu nta bwigunge bubaho nabwo bitubera ikibazo cyane ariko abantu bo hanze mu bihugu bindi usanga n'abantu biyahura kuko bafite injerere kuko aricara yagenda kiyumva injerere yabaryamye kumva injerere kumva ubuzima buramubihiye buramubihiye none se wenda dukomeje ku icyo nk'icyo
abantu barwara ihungabana cyangwa bajya bagira ikibazo cy'ihungabana hari igihe yicara kumva muri we harimo amajwi akumva hari amajwi ari kumuvugiramo cyangwa se ari kumva bivuze ko ashobora kubitandukanya n'ubu burwayi bwo kuduhira cyangwa ni mwebwe mumufasha kubitandukanya ahanini biragoye kubitandukanya kuvuga ngo ndimo kugusuzuma ngo menye niba injereri zawe ziterwa n'uko ufite ihungabana cyangwa udafite ihungabana n'ubundi niho hazamo kuganira tukareba tugashakisha byatangiye byari bijya kuba hari habaye iki bikunda kuba ari uko byagenze bite ibyo biganiro bishobora kukwereka ni gute umuntu yavurwa kuko hari ibivurirwa muri OR ariko rimwe na rimwe hari n'ibyo twohereza ku baganga bafasha ubuzima bwo mu mutwe kugira ngo bafashe bamufashe uwo muntu bamuganirize ibibazo bye bishobore gukemuka ikindi tuza kubona ko cyatwisobye turakigarukaho ariko reka ingingo tube twisubitse noneho tugiye no kwisereri twari twababwiye ko turi buganire ku mpamvu zituma wumva mu gutwi kwawe haduhira cyangwa se ku mpamvu zitera uburwayi bwo kuduhira hanyuma kandi tunababwira ko turi buganire no kwisereri ujya uhagarara cyangwa se ugerageza mu gihe uri kugenda ukumva urazungereye urwaye isereri tugiye kureba Dr. Kuba nicaye gutya ndatuje sinyeganyega sinzungereye nta kibazo mfite mu bijyanye n'isere cyangwa se no kuba nababyita kuba stable wenda mu ndimi z'amahanga kuba ndi stable gutya ugutwi kubifitemo uruhare ugutwi gufitemo uruhare cyane navuga balance kuba stable kudahungabana kuba nicaye gutya nicaye sindandabirane mu ruhande cyangwa runo ruhande niko ugutwi kwanje kurimo kumfasha kugira ngo ushobore guhagarara neza. Gute rero. Ni ikihe gice kiba kiri kudufasha? Kuri technique badufasha bakadushyiraho ifoto ya amashusho ajyanye n'isereri. Ariko nk'uko twabivuze, isereri, injereri, kumva biba mu gice cy'imbere cyo mu gutwi. Yego. Hariho utuntu tumeze tutuziga. Turiya dutatu dusa nk'aho dusobekeranye. Katari kariya kameze nk'akanyanjongorerwa ngira ngo niko cyitwa kariya kandi ka ruguru kariho utuntu tumeze nk'utugozi tune dufasheho hariya niho isereri ituruka iyo hagize ikibazo nduvuga ngo turiya tuntu dutatu turi hariya tubaho kuri urwo ruha kuri buri gutwi kw'ibumoso turadufite dutatu no kw'iburyo kuradufite dutatu bivuga rero yuko iyo habayeho ikibazo hariya cyangwa kuri kumyakura ijyana ubutumwa buva hari bujyana mu bwonko iyo habaye ikibazo ku ruhande rumwe cyangwa ku rundi ruhande bivuga ko ku munzani ibyo washyize ku munzani kiro kimwe ku munzani umwe n'ikindi kiro ku rundi munzani bigomba kuba bireshya ariko iyo washyizeho inusu ku munzani uruhande rumwe urundi ruhande ugashyiraho ikiro bizatangira kudandabirana bivuga yuko rero ari amatwi cyangwa uriya mu kiriya gice cy'ugutwi cyakira ubutumwa bikabwira ubwonko iyo ngize gusya mba nakoresheje kamwe iyo ngize gusya mba nakoresheje kandi iyo ngize gusya mba nakoresheje akuru ruhande nakuru ruhande bingana bingabwira nyine ugutwi kukabwira ubwonko ngo ahindukiye gusya nduvuga ngo mu gihe mpindukiye gusya ubwonko bubwira imikaya mu mubiri ko ahindukiye gusya kugira ngo hano harekure hano hakurure muri make mu gihe hamwe hatarimo kubwira ubwonko ko hari cyakozwe ubwo urundi ruhande rukabwira ubwonko ko hari cyakozwe urundi ruhande rutavuze bivuga yuko icyo gihe niwe gushyira ibintu ku munzani bitaresha niho hazamo isereri uti igice kimwe kitatanze amakuru ariko kijyanye n'ugutwi birumvikana habaho isereri hanyuma rero hari igihe umuntu aba ari kugenda cyangwa se wenda urahagurutse urabyutse urazungereye rimwe nari mutabona aho ufata ukagwa biriya byo hari aho bihuriye n'iyo sereri tuvuga biratandukanye kandi yenda reka nsubire inyuma ho gato sobanura isereri isereri tuvuga ituruka mu matwi ni ukumva uri muri muzunga nkunda gutanga urugero tukiri abana warahagararaga ukizunguza wahagarara uretse kwizunguza ugakomeza ukumva urimo kugenda iyo ngiyo niyo sereri tuvuga ituruka mu matwi itandukanye n'isereri y'umuntu ushobora kuba wenda afite amaraso makeya cyangwa yahagaze mu buryo bwihuta amaraso akaba atashoboye gutemba mu bwonko nk'uko bikwiye kumva asa nk'aho hajemo umwijima akikubita hasi cyangwa umuntu wari ushonje cyangwa umuntu umaze igihe kirekire arwaye arimo gukiruka urumva biriya bintu byo gucika intege bituma n'ubundi usa nk'aho udandabirana
ariko biturutse ku mpamvu z'intege nke mu mubiri bitandukanye n'impamvu za mu matwi. Birumvikana iyi sereri ugira uragiye urahagurutse uraguye uragiye wenda urasita urazungereye ibintu nk'ibyo ngibyo ntawe bihuriye n'ira sereri iba ituruka kuko mu matwi hageze ikibazo. Hanyuma rero hari gihe umuntu yikurugutura shyize tije koto mu gutwi urakurugutuye ariko kumva waye nkuzungereye muri wowe wumvise wumva gasereri rimwe na rimwe kumva wanasinzira biriya byo bimeze bite byato ni cyangwa se nabyo ni hari kibitera ni kimwe ni isereri turi kuvuga birashoboka ko bishobora kuba ari kimwe ni isereri turimo kuvuga kubera ko mu gutwi yushyizemo kakandi ujya rushyiramo mu gutwi kitwa tije koto biterwa naho kagejeje ushira kukageza ku ngoma wakora ku ngoma nkuko twabibonye yukoze ku ngoma ubusunitse twatubuye twatugufa tuba hagati mu gutwi utwa tugufa tuba hagati mu gutwi natwo dushara gusunika amazi cyangwa yamatemba n'amazi aba mu gutwi mo hariya imbere nabwo bishobora gutuma usa nkaho usa nkaho navuga avuga iki naho uhungabanyeho gatoya ariko nabwo biterwa kuko n'ikindi nabwo mu gutwi mu mwanya wo gutwi go hanze habamo umwakura ukorana no mu muhogo sibyo ukorana no mu muhogo ukaba ufite n'ishami rikorana no mutima rero bivuga ko ushobora gushyiramo tishkoto washyiramo iyo tishkoto ugakora kuri uwo mwakura ugatumiza mpinduka zibaho ariko atari serere kuri tekinike bari bashyizeho ifoto uri wenda niba ibyo nabyo hari ubwo wayifashisha ariko birumvikana ko ku muntu yikurugutura cyangwa se icyo ukoze mu gutwi kwawe bishobora nabyo kugutera iriya serere. Hanyuma rero hari icyo wigeze kugarukaho kare uvuga uti igice kimwe cy'ugutwi cyangwa se uruhande rumwe rw'ugutwi rutari gukora akazi karwo rusinziriye niko twabyita mu yandi magambo ubwonko bubura amakuru ugasanga nyine nabwo ugize isereri hari aho byaba bihuriye wenda na kumwe umuntu yumva iyo wigize isereri wumva mu bwonko harimo hazunguruka ari kuzunguruka navuga hageze harimo kuberamo muzunganaho ukumva ubwonko burimo burazunguruka cyane hari aho byaba bihuriye nabyo kugira ngo umuntu ashobore gusobanura ko ubwonko burimo kuzunguruka ni ikintu umuntu yumva ku giti cye sibyo ni ikintu undi muntu atakumva niwe wenyine ushobora kubyumva yandi kigaragara hagaragara ingaruka z'uko umuntu yumvise uko yumvise ariko yituye hasi cyangwa ariko arimo gufata cyangwa ariko yahumirije sibyo ariko icyo nshaka kuvuga ni uko kuzunguruka biterwa n'isereri yo mu matwi akenshi nubwo ubyumviramo ushobora kubyumvira mu bwonko ariko hanini bigaragarira mu maso impamvu bigaragarira mu maso ni uko iyo nkuko nabivuze iyo hagize ikibazo muri iyo myanya yo ituma isereri ibaho cyangwa aho balance ibera mu matwi ari amazi arahinduka sibyo yego noneho yahinduka rwo ashobora guhinduka akaba ari akaremera iyo hagizemo infection hakazamo amashira araremera agatandukanana n'urundi ruhande rero icyo gihe bigaragarira kuko kugira ngo ugire balance hakora umubiri imikaya y'umubiri hagakora amaso kureba hagakora na hariya mu matwi nubwo ngo ni ibintu bitatu bikorana ni niyo mpamvu na ninjoro iyo ugenda mu mwijima nubwo urimo kugenda ahantu umenyereye ugenda nk'usinze usa nkaho urimo gukandagira ukumva nkaho urimo gukandagira ahantu kure kurenza aho wari wateganyaga kuko utarimo kubona ni ukuvuga ngo hariho inshingano z'amaso kureba z'uku gutwi hariya twavuze turiya tuntu dutatu n'iz'imikaya y'umubiri kugira ngo ushobore kutagira kutadandabirana cyangwa kutagira isereri rero aricyo ushaka kubaza nta kibazo ukomeza yego icyo ndimo kuvuga rero kugira ngo wumve ko urimo kuzunguruka cyangwa ubibonera ko amaso yawe atari stable kuko arimo gusa nkaho arimo kugenda ahita kugira ngo iyo wicaye mu modoka inyuma tukiri abana wabonaga ibiti bigenda bihita cyangwa ukumva utangiye kugira isereri mu gihe urimo kugenda urimo kureba ni ukuvuga ngo iyo ibyo bintu bitatu iyo ubishyizemo mesaje idahuye niho haziramo kumva ko urimo kuzungera ko ari amaso arimo kuzungera atari ubwonko burimo kuzungera hanyuma rero twabonye ko kuduhira ni uburwayi kuduhira kumva mu matwi yawe haduhira ni uburwayi n'ibindi byose tujya tubibona ko bijya biba uburwayi hari n'ikigero bigeraho bikitwa uburwayi iyi sereri yo nayo twayita ko ari uburwayi nayo muyifata nk'uburwayi iyi sereri ni uburwayi
ahubwo twanavuga ko ari n'uburwayi cyane kurenza uko injereri ari uburwayi kubera ko iyo ufite injereri ushobora kujya mu byawe nta n'ubimenya ariko iyo ufite isereri ushobora no kutava hano ngo ugere ushobora no kudahaguruka hano ndi ngo nze ngusange aho ngaho kubera ko ufite ikibazo ikindi yenda tutanavuze hariho ubwoko butandukanye bushobora gutera isereri kuko isereri nabwo zigira ubwoko butandukanye hariho isereri ishobora kuzikamara nk'amasegonda 30 ku munota kugeza ku munota umwe kuko hari icyo wakoze nda wahindukiye gusya cyangwa wageze gusya cyangwa wunamye kuko wakoresheje twa tuntu navuze cyangwa ukagira isereri izikamara iminsi 5 idahagarara buri segonda ufite isereri kuburyo niyo uryamye mu gitanda uvuga igitanda kirimo nacyo kirimo kuzunguruka bivuga ko uruvuye ko ari uburwayi butuma nta nicyo ushobora kumara muri icyo gihe ubufite hari ubundi bushobora kuza bukamara iminota 30 ufite isereri y'iminota 30 ariko bigashira hari ibindi nabyo bihoraho cyane cyane iyo umukaya ujyana ubutumwa buturuka mu matwi bujya mu bwonko bwagize ikibazo hari ubwo haza ibibyimba bya kanseri n'izindi mpamvu cyangwa ukomereka icyo gihe ugira isereri ihoraho ku buryo cyangwa hari n'imiti yangiza mu matwi imiti imwe y'igitunu ishobora kwangiza mu matwi ku buryo umuntu ahora agenda adandabirana ndetse ni makuvuga nuko ni ikibazo kiremereye kurenza ikibazo cy'injereri mu magambo make mu masegonda make ubu burwayi se murajya mu buvura bugakira yego buravurwa bugakira hari ubwo bushobora kugera igihe bugasa naho umuntu yibanira nabwo ubwo navuze ku rwego rw'ubwisereri yego bwisereri nk'uko mvuze iyo yari ingaruka z'imiti icyo gihe ushobora kugira ubumuga bw'isereri kubera ko nyine aho amatwi akorera balance hagize ikibazo ariko nabwo hari imyitozo ngororangingo navuga igikoreshwa kugira ngo umenyere bya bintu utinya gukora ugende ubitinyuka ku buryo balance yawe igaruka nubwo itagaruka burundu ariko ziriya zindi navuze za mbere zo ziravurwa hari n'ubuvurwa nta n'imiti hari ubuvurwa hari imiti yego hanyuma mu magambo mashya nabwo turi kugana ku musozo turimo turasoza ikiganiro cyacu cyagarutse ku mpamvu zitera kuduhira ndetse n'isereri byose mwabyumvise ko ari uburwayi umuntu akora iki kugira ngo irinde uburwayi bwombi haba kuduhira ndetse n'isereri kuduhira hanini cyo wakora no kwirinda urusaku no kwirinda amatwi yawe twabonye uko impamvu ya mbere nyamunini ari ubumuga bwo kutumva butuma ugiriya injereri ndavuga ngo ni ukurinda icyo ari cyo cyose gishobora guhungabanya amatwi yawe bigatuma utumva n'icya kabiri n'injereri n'isereri nayo hariho isereri igirana isano no kutumva ariko ibyo byo ni ubundi burwayi utavuga yuko ari ikintu ushobora kwirinda ariko icy'ingenzi icyo twavuga ni uko mu gihe ufite ikibazo ni byiza kwihutira kujya kwa muganga kugira ngo barebe bashobore kugikemurira yego mwabyumvise uburwayi bwo kuduhira ndetse n'uburwayi bw'isereri buravurwa bugakira kandi nitwe tugomba kubigiramo uruhare kugira ngo butatuzahaza butagira ubwo navuga ko buba akarande cyangwa se budakira ndabashimiye cyane rero inaha dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi ejo tuzagaruka ku ngamba zihari mu bijyanye no kwirinda ubu burwayi bwose n'ibibazo byose bishobora gufata amatwi cyangwa abantu bashobora kugira mu matwi yabo ariko ku rwego rw'igihugu tuzarebera hamwe twese abanyarwanda icyo twakora n'ingamba zihari mu kudufasha kwirinda ibi bibazo byose ndabashimiye nitweje ni nyina Nsabimana ariko muri studio ntabwo nari ngenyine nari kumwe na Dr. Kayitesi Batamuriza ni umuganga akaba n'inzobere mu ndwara zijyanye zifata mu matwi mu mazuru ndetse no mu muhogo akaba kandi n'umuyobozi w'ishyirahamwe ry'abaganga bahuriye bavura izi ndwara zifata muri ibi bice turabashimiye cyane murakoze cyane namwe mukomeze mugire ibihe byiza